byageze kumuvugisha ndebe. Eric, Eric ameze nk'utari muri iyi si neza neza rwose. Eric, za Free Max TV ndabasuje kandi nizere ko mumeze neza. Muri kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur. Umwaka dufite akazi kenshi kandi gakomeye, ariko katumye umunsi tuza mu murenge wa Jabana. Aka gace turimo rero batubwiye ko ahangaha turi hari ishyamba, hari umupfumu witwa Kanyamahanga Eric, ngo niho akunda kuza guhamagarira imyuka ye ngo imuha imbaraga zo gukora imirimo ye akora y'ubupfumu. Rero tugiye kujyamo, batubwiye ko n'ubungubu ariho ari arimo ahamagara iyo myuka ye. Tugende turebe uburyo abikoramo ndetse n'uburyo abigenza. Ntimucikwe, ni Afrimax TV. Mbibutsa gukomeza gukora subscribe kugira ngo mukomeze kugenda mubona ibiganiro bitandukanye tubategurira. Za Free Max TV nkuko nabibabwiye rero turi kugenda muri iri shyamba, bari batubwiye ko harimo umupfumu Kanyamahanga Eric ariho ari kugenda akorera imihango yiwe yo guhamagara imbaraga ze. Ubungubu wenda sinzi uko babyita neza. Turamubonye igiti, dusanze yuriye igiti, ari mu giti hejuru aho ameze nk'umuntu uri kumedita. Katugende tuhegere turebe ibyo arimo ni ibiki, ese bishatse kuvuga iki. Nitugira amahirwe araza no kutuvugisha. Yageze kumuvugisha ndebe. Eric, Eric Eric ameze nk'utari muri iyi si neza neza rwose. Eric, katwicara aha ngaha tumutegereze turebe ibingibi arimo igihe bimara ndetse n'igihe ari buhavire. Nahamanuka turaza kugerageza kumuvugisha atubwire ibyo yari arimo ibyo ari byo. Nkuko mubibona biragaragara ko Kanyamahanga ari kumanuka muri kiriya giti.
ariko nubundi ndi kumuhamagara ntatwumve sinzi burari mu mbaraga ziwe ntawamenya ariko nkuko nayo babwiye dutangira twajangara abantu batubwiye ko amaze iminsi bamubona muri iki giti ariyo matsiko twagize kuza kumubaza ese kira giti abari gukora mwiki ni ibiki abarimo nitugira amahirwe ari budusobanurire Uraho Eli Komera Afrimax Amakuru yanyu Shakora iki hano nitemberera ndakubona numva ngize amatsiko yo kuza kukureba nari nta nubwo twari duherukanye hashize igihe tutavugana Makuru yanyu se Makuru ni meza Eli Ndi warangiye ko ndi hano ntaje nta muntu ndeba ni warangiye ko ndi hano twatambutse turakubona umeze neza se uyu muri aka kanya ntabwo umeze neza oya urutiro nari ndimo muri aka kanya ntabwo umeze neza hanyuma waza kwihangana tukavugana akanya gato utubabarire uduhe umunota umwe niyo yaba gusa tuvugane gusa sibyo Shuti za Afrimax TV nyuma y'akanya katari koroshye mu buryo butari bunoroshye na gato Eric Kanyamahanga yemeye ko twaganira mu mwanya muto duhaye katagerageze kububyaza umusaruro tugire ibyo tuganiriza muri aka kanya Eric muraho muraho neza makuru yanyu makuru ni meza buhoro maze iminsi mu bintu bikomeye cyane Eric katumaze n'iminsi tutabonana katumaze igihe tutabonana cyane ikibazo n'ibibazo bihanze ahangaha byegereje igihugu isi yose muri rusange ariko turabohuye ni n'amahirwe mugize ubundi ntabwo twari kuvugana abashije kubanza kubisaba ukabemerera yakora noneho n'ubwa mbere ngize ubwoba kuva nabaho ubwoba ngo nta kintu kirwe tuba turi mu byacu wowe ntacyo twagutwara na gripe yaje ayahumura n'ugira ikibazo kabisa iraza gukira hanyuma twasanze uri hejuru mu giti umeze nk'uri gukora niba arabyita nka meditation ntabwo uhamagaraga wanyumvaga nakubeshye sinakumvaga
narinda ahantu kure cyane narinda ahantu kure cyane buriya ahubwo sinzi wabarangiye aho narindi kuko hariya narindi nahagiye nta muntu umbwiye nta n'ubizi n'umudamu ye ntabyo azi muri iri shyamba se urabona habura n'uza gutashya akakubona hari abantu cyakora bashobora kuba barakubonye wenda amakuru yo twaje tuyazi ko hari ushobora kuba hari uwambonye ndimo hejuru ariko iyo ngiye muri kazi nka kariya buri umwe wese baramukumira kuko mba ngiye mu isi yabo hariya niho ngiye gufatira konegisiyo yabo nanjye tukabasha kuvugana nkaturira ibibazo by'abantu bari hanze ndimo ndakorera ndimo ndavura ndimo ndagirira ngo nabo serivisi banyatse zibashe kubageraho mu buryo bwihuse baranjye mba nigomye byinshi cyane nanavunika bikomeye hanyuma hari ahantu sibira ntushobora guhubuka ko nabonye isa nk'uwari unasinziriye oya buriya kiba cyamfashe icyanjyanye ni nacyo kiba kindinze kuko abakurambere banjye ngewe barandinda ijana ku ijana kugira ngo hagire ikintu kimbaho kibi usanzwe ujya ahantu nk'hariya buri gihe buri gihe iyo mfite ibibazo byinshi ibibazo ngomba gukorera abantu niho njya nkajya kubatura ibibazo byanjye hanyuma bakaba igisubizo kandi n'ibya bibazo by'abantu nabyo bigakemuka buriya wari umaze nk'iminsi ingahe uri hariya yarabwiye ko nari maze iminsi itatu ndanyuza nimugoroba nuko amanutse aho utuntu ngiye gufata hasi ubundi nagombaga kongera ngasubirayo nuko namwe mwaguye igitubo nyine mugahita mumbona muri iyo minsi itatu sibwo ujyayo mu gitondo wirirwayo ni amanywa nijoro ni amanywa nijoro sinjya mvayo kuko simba nywa simba narya bari mu masengesho y'abakuru batura ibibazo byanjye basaba ngira nte nuko hanyuma nibo bagutegetse kujya ujya hariya ahantu honyine ku buryo uri ahandi mu ndaro hamwe twakusanze ubushize ku buryo bitababwira ngo bumve hariya ho hari ibibazo byaho hari n'ibiba birenze birenze ko njya hariya abashe kujyamo hejuru ku buryo aba ari hehe hose mvugana nabo abari ku nyanja abari ku irimbi abari mu bikombe hasi aha bose babasha kumpuriraho nkababwira ikibazo mfite bose bakemura bose baba baje niyo mpamvu ubona nta n'umuntu ucaracaramo hano ko nta mbaraga twigeze twumva zikomeye hafi ni uko mwasanze bimwe na bimwe ndimo ndabirangiza kuko ari umunsi wa nyuma kuko mfata iminsi itatu buriya niyo mpamvu nta kintu mwumvishije gikomeye kuko ibyinshi ubundi mba nabikemuye nijoro nijoro ntawahegera buriya nta muntu upfa kuhegera kuko n'inyamaswa nta n'imwe ihakandagira kuko mba mfite imbaraga zihambaye cyane hanyuma nka kuriya twaguhamagara gutari kutwumva ndabona gusa nk'unasinziriye nindi kure cyane n'amagini yo ku nyanja buriya nari kure cyane buriya ubu uri hehe nka kuriya bumeze nk'usinzi nakubwiye ko mba nagiye simba mpari nagiye ubu ubona umubiri ariko roho iba yagiye nyine ubu uri hehe ubu ubona uri hehe sinakubwiye ko naba ndi hehe mba ndi ku mazi buriya roho yagiye yagiye ku mazi kuganira n'amagini yo ku mazi kugira ngo agaruka rero mu buntu zirambaraga se murahura mukavugana iyo nagiye kuriya muri buriya buryo mbashe kubonana nabo tukabasha kuganira nkababwira ibibazo bihari nibyo icyo tugomba kubikemura niba ari n'umuti nabo nkawuzana nuko bigakomeza nyine nkavura abantu hanyuma ibibazo byose ujyanye hariya ndabonye ari uburyo budasanzwe byose niko bikemuka cyangwa n'undi hari bishobora kuba byananira oya ubundi iyo nagiye hariya mpajya hari ibibazo bikomeye cyane ngomba kujya gukemurayo nk'ubu urabona iriya kipe yacu mu bibazo iriya siporo twize gukoranaho inkuru urabyibuka ariko ariko urayifana ushobora kuba unayikunda ndayikunda cyane ndumufana wayo buriya umuntu mwakoranye akazi nka kariya batangarije mu b'inshuti kandi mwamara kuba inshuti ukabasha no kwishyigikira ubundi nayo ndayisengera batura ibibazo ikipe yanjye ifite nuko bigomba gukemuka nuko bataba amafaranga cyangwa se nuko batanaza ariko tuba tuyishyigikiye iriya kipe ibibazo ifite uri gusengera ni ibihe kugira ngo bikemuke ifite ibibazo byinshi ngaho abakinnyi ngaho ikibazo cy'ubukene n'amafaranga byose ni ibindi bibazo tugomba guharanira nk'ikipe yacu dukunda tukayijya mu bitugu nyine tukayirwanira urugamba hanyuma se uri kubona hari ikiza kuvamo ibyo bibazo gukemuka kuko buriya hariya sinahagiriye ubusa biraza gukemuka n'ibindi bibazo by'abantu nkorera mvura biba byananiranye muri ya ndaro yanjye
haraho birakema kugomba nigereye yo ijana ku ijana. Hanyuma ubushize uvuze Rayon Sport tunyibutsa ubushize tuvugana yari kurimo ideni kuko nayo hari uburyo yakugeragaho kwifashisha mu bikorwa bya bitandukanye bigeze bya deni byararangiye. Eh buriya ntabwo bajye gufasha umuntu mfite ikibazo. Ikibazo cyagenda yagiye cyararangiye. Nta kibazo dufite nacyo. Ariko si ibintu by'umupira by'ibyo bikurikirana umbwira ko uri kujya kwisabira uyisengera ibibazo bike biriya bibazo by'amakipe byo ndabikemura ko nka buriya biriya kipe nayifashije byinshi n'andi makipe kandi nayo ndayafashe nk'ubu hari n'amakipe yo hanze ngomba gufasha hari nk'abana ngomba kujyana mu yandi makipe kugira ngo babone nabo bazamuke byose ndabikora bose baza bakubwira ngo ikibwongongo turashaka kuzamuka nyine bakayiva mu cyiciro barimo bajye mu kindi bibafashemo batoranya abakinnyi bo bagabasiga bafite ikibazo cy'imyuka igenda bazirika iyo myuka iyanga ko bazamuka nabo batera imbere ese buri muntu wese utazamutse aba ari imyuka yamuziritse hari igihe kuzirika bitewe n'impamvu runaka ni nk'uko wumvaga bavuga ngo inyatsi baho ntabwo ari ukubeshya kuko inyatsi ituma nta kintu kizimugeraho iyo myuka niba utera iyo nyatsi ikakuzirikira ahantu hamwe ibashije rero kuyivura igakira ibibazo byose bijya ku murongo nayo amakipe nayo akakurushaho kugushaka avuga ati turashaka kanaka ni mu kibuga wagezemo ugatsinda bya bitego ugakora ibitangaza nyine nawe ukabasha kugira aho wigeze nyuma wenda uretse nk'ibyo ngibyo by'inyatsi ubundi indwara zikomeye cyane zituma ubasha no kujya kurira igitera buriya cyangwa se ibibazo bikomeye bituma ujya ahantu hariya n'ibihe njye mvura byinshi mvura amarozi mvura abasazi nkazingura amazu yazinzwe abasore n'abakobwa bazinzwe kudashaka mvura uburemba narakubwiye ko nzingura n'amazu n'amasambu bikagurishwa nkora byinshi kuko njyewe ikintu nigererayo nk'uko mwahanze nzi hariya buriya biba byanyobeye nkavuga ati kajya gusaba izindi mbaraga hanyuma bikemutse kandi uvuze ikiremba ibiremba urabivura bigakira burundu ibiremba birakira burundu ibiremba niko umuntu aba yaravutse si byo oya uko umuntu yavutse sinabihindura urabizi sindi imana nkora iby'abandi bateje undi ibyo nkuraho bakakoroga kuba ubu kiremba cyangwa bakagufatira wajya kurongora ku wundi muntu wagaruka wa muntu akatakuzirika ku buryo n'umugore we utabasha kumukoraho ibintu nk'ibyo byinshi cyane mvura byinshi kuko buri gitekerezo cyose umuntu angejejeho ndavuga ati bishobora gukemuka muri izi nzira cyangwa se gishobora gushoboka mbese nkababwiza ukuri ikibazo icyo ari cyo cyose yambaza mu nzira yacyo n'uburyo kigomba gukemuka uragenda ugasenga kuriya ahari bigakira gutyo gusa cya mbere ni umunwa wacu n'imitongero tongerera umuntu wese ko tuvura abari muri amerika abari mu bwongereza abari mu bufaransa abari mu bubiligi bose ntitubavura se tubavura dukoresheje iki ya myuka yacu na kwa kwizera kwacu tukatuma amahembe abakurambere mbese muri make bakagenda bakajya kudufasha ako kazi tuvuge kuri hano muri iri shyamba undi wenda ari muri uganda ubu uri hano wamuvura ariyo yongeye agakira ndabavura cyane rwose kuko nanjye ndi hariya nkurira abakurambere bo ku nyanja zitandukanye nkakurura n'ibisekuru by'iwanyu akaba ibyo nohereza bikajya kukuvura kuko ibisekuru byanjye ntabwo aribyo bikuvura ijana ku ijana ahubwo rifashije bya bindi byawe kubera ko ariho uba warakomotse ukabasha kugira ngo bikuzamure nyine bigufashe mu bibazo waba ufite ukoresheje bya bindi by'iwanyu icyo kintu cya mbere kimfasha kugira ngo umuntu akire ariko nimumbaze byinshi ndi mu kazi mu kanya rwose ndaje tugende hanyuma kuko n'ubundi nari mfite amatsiko yo kumenya ikintu uri gukora muri kiriya giti nicyo cyane cyatugenzaga harimo ni mu bibazo bikomeye cyane nk'ubu ngubu hari umuntu wo mu bubiligi ndimo ndavura hari n'undi uri mu bwongereza bisaba rero ko njya ahantu nkariya nkabasha gukurura buri kimwe cyose nkacyohereza kimwe n'ibyo gifasha wa muntu iminsi mikeya biba bikemutse rwose hanyuma wenda
uyu nk'umuntu aramutse afite nk'ikibazo wenda tuvuge nk'umusazi cyangwa se wenda ufite ayo marozi akaza kugana wenda hari abasazi bashobora gusara abasazi birukanka hari abasazi basara gucyunyura bakabafungirana mu mazu hari no gusara uri mu rugo nyine ukumva ibintu byagutesheje umutwe ukumva ntusinzira ukabura amahoro ukabura iki ibyo byose iyo uje mbona icyabiteye n'impamvu yacyo nkagihagarika kuko ntiwajya kuvura ikintu utagihereye mu mizi si byo no kugira ngo igiti ni urugero ngiye kuguha igiti kugira ngo kidashibuka ni uko ubanza ukakirandurana n'imizi nanjye kugira ngo iyo ndwara itazagaruka iyo ndwara nyirimburane n'imizi yayo nkayikuramo iyo kabitera n'ikiyitera byose bikava mu nzira ese iyo uvuze ngo murandurana n'imizi yabyo ni ukuvuga ngo wirukane ibimurimo ugashyiramo ibi byawe oya ninukana ibimurimo naho byaturukaga naho nkabihagarika kugira ngo utazongera kugaruka kuko urumva ko umushyizemo ibyanjye urumva ko n'ubundi narongeye nkamuroga kandi igihe ndi uwo kuvura gusa si indoga bagiye bavuga ko abapfumu cyangwa se abavuzi benshi iyo kwirukana ibintu nk'ibyo bakoresha imbaraga zabo ziruta izo ari ziri aho ngaho za zindi noneho zifite imbaraga akaba arizo zigumamo nk'uko wumva bavuga ntugire ngo ngiye kuvuga ngo malariya santire do sante kwa kizungu tukugira ngo malariya ikurimo ikire ni uko baguteye indi malariya irutisha imbaraga yayindi ikurimo ngiye ntabwo ari kumvura siko bikora iyo ibintu byatejwe n'undi muntu umuntu akaba afite ahantu yabikuye ibyo bintu ndabihagarika nkanagutsirika ku buryo ibyo bintu bitazongera kugarukaho kuko wa muntu uba umwisha abakiriho nimba ufunze bimwe aragenda akajya gushaka n'ibindi ariko ikintu ngiye gukorera guha ubwirinzi nkabasha kugutsirika kugira ngo icyo kintu kitazakugarukaho hanyuma ngarutse kuri byandi by'abasazi cyangwa by'ibisazi ibisazi biratandukanye hari ibitererano ariko nibyo njye bavuga ngo ngo umuntu yasaze ngo kubera ngo n'ubwenge bwinshi bibaho umuntu asara kubera ubwenge ubwenge n'ubundi uwo nguwo wasaze n'undi abazasara kuko iyo wize cyane hari ikiba kigusunika kugira ngo wige n'iyo umajije kwiga hari igihe kigera hari nabo bafite imyuka yabo ya karande y'imiryango imyaka akaba ari kwisariza kugira ngo tutagira ikintu bigerezaho ugapfa ubusa mbese muri make none ntabwo ari ubwenge buba bwamubanye ubwenge ntabwo buba bwabaye ubwo ishuri utagira ubwenge abo nabo se bajya bakugeraho ngiye mvura ingero nyinshi cyane hari ababuze akazi nabo bangeraho hari abo birukanywe mu kazi bashaka gusubirayo nabo bangeraho hari ba bandi bavuga ati bibwe bashaka kugaruzwa ibyabo nabo bangeraho hari ba bandi bavuga ngo bambuwe byose ndabikora hanyuma nta rugero na rumwe rutangeraho nk'ubu ngubu se kuko niba ikibazo cy'ubushomeri kiri ahanze ubu ngubu abantu bose ntibaba barakugeza bafite akazi oya buriya umuntu abona iki kuko nurwanira ibyo mugenzi wawe icyo gihe ntabyo uzabona kuko buri wese aba afite amahirwe ye si byo nanjye ubashije kungeraho nawe ni intwari kubera ko nyine arimo araharanira kizamuteza imbere nawe akoresha imbaraga nyinshi kugira ngo icyo kintu nawe akigereho hari na ba bandi bavuga teto niko twaremwe n'ubundi imana yatumye iratuzi n'ubundi nimba ntanagafite nzategereza igihe cyanjye kizagere nkabone ariko ugize imbaraga zo kuza kundeba abona akazi umuyizi imbaraga zituma agenda akakabona hari gahunda zanjye nkora muri mu kazi kanjye hari imiti imuha kujya gusaba ka kazi nk'ahantu baba barakamwimye hari abajya gudepoza amadiporome yabo cyangwa kujya gusaba mu makampani runaka bakakabima hari imiti imuha ku buryo bagenda bakabasha gukamuha ariko bamuha ako ashoboye ntabwo bavuga ngo ugiye gutwara imashini ya kampani runaka cyangwa imodoka nta modoka uzi utaranayize ntabwo bishoboka uhabwa n'ubundi icyo ushoboye hanyuma muri iyi minsi mu Rwanda ndetse n'ahandi hirya ku isi hari ibintu by'ibyorezo biri kugenda biza ibintu by'ibyorezo mujya mubikoraho biriya byorezo rero bifite ba nyirabyo ntabwo twebwe bitureba impamvu bivuga gutyo niyo wavumbura umuti kajana ntabwo bawemera kubera ki kubera ko twebwe abazanye izo ndwara ni nabo baba bazi imiti yabyo kandi baba bafitemo impamvu izo ndwara baziteje uramutse rero ubivangiye mu kazi wowe waba ugiye kubangamira abandi ugiye kubabangamira ariko ikintu umuntu akora ni ukwirinda icyo kibazo kugira ngo nawe kitakugeraho si byo kuko niyo wabona umuti wabyo yemera yuko utanawutangaza kuko ntibakugira umusazi bitewe n'iki
nk'ubu ngubu ni urugero ngiye kuguha abazungu cyangwa se abantu bo hanze i Burayi aho ngaho n'ahandi nibo tuba dukorera nk'umukwaho kwabo kuko nta kintu wakora ngo cyemezwe ahubwo iyo bikoze byo biremezwa kandi bataturusha ubushobozi sibyo twebwe babashije kutwica mu mutwe byarangiye kuko twebwe twemera ibyabo ariko bo ntibakemera ibyacu bahazi ko tubeshya abanyafurika sibyo kuko babatuzeho ubushonje no kwiruka navuga nk'ukizi nk'abantu batagira ubwenge bivuze ko rero uramutse ububonye n'ubundi ntiwawemera gusa nyine ureba kure birebera kure ahubwo kora ibyawe nyine ibyawe ugakora ibyawe nko muri ino minsi abantu barirengagije twahugiye muri covid ariko indwara n'izindi ziracyahari ntawe zagiye sibyo bivuze iki rero iriya covid ifite abayiteje icyo twebwe dukora ni ukwirinda kugira ngo natwe tugeraho tukubahiriza amabwiriza kuko abayiteje bafite n'umuti wabyo twebwe tubivumbuye rero ntawabyemera ubu ngubu akuri umuvuzi sibyo usenga bikaze ukavura n'abantu bari nakure cyane ubu nkawe iyo ufashwe ubugenzi ngewe ntawe ujya ndwara ntabwo ujya bibaho ubundi baravuga ngo ntiwazimye umuriro w'ahandi uwawe nawo wakurariye banza uzimye uwawe ubone ujya kuzimya uw'ahandi bivuze iki rero ntabwo wavura umuntu wowe utarivura sibyo ntago waba ufite umwana w'ikigoryi ngo ujye kuvura ikiri kigoryi cy'undi mugenzi wawe cy'undi muntu utarahera ku cyaha ibyo ntibishoboka urabanza wowe ukabanza wowe ukivura nk'uko bavuga ngo bagira ngo ujyane ibintu ku isoko urabanza wowe ukihaza ugasagurira n'amasoko niko bigenda ubuse tuvuge ko nta ndwara n'imwe iragufata njye ndwara ibicurane byonyine kandi nabyo nta minsi bimara kuko nk'ibicucu n'imiravumba bigahita bikira malariya oya sinarwa malariya kuva nabo kareka nawe ngiye kubeshya ubu covid ntiyakuhangara nabona ahureye nawe se ko ntajya mva mu rugo niyo mpamvu baravuga ati ntugomba kutuzajya tubyirinda nyine sinjya mva mu rugo n'ubu ngubu nuko mu nsanze ahangaha ni sinjya mva mu rugo si nk'ubu ngubu bari abakurambere ntushobora kubagezaho nk'ikibazo cy'ibi byorezo ngo bacyumve baracyumva bakaba n'umuti bayishaka pikaboneka ariko nabaje gusobanura ko bitashoboka kubera ko babiteje n'ubundi bafite impamvu wenda bafite wenda imiti yayivura bashaka kuyicuruzwa sibyo ariko ni ibyabo nyine kuko uramutse ubivumbuye ntibabyemera impamvu rero twebwe tugahamakure tugakora ibyacu tukavura abaturage batwizeye tukabikora bikarangira nta kindi kibazo kindi hanyuma ariko ubundi hari ikintu njya nkwibaza akenshi tujya dusanga abantu b'abapfumu bambaye imyenda ibintu by'impu ibintu nyine ntazi ukuntu bimeze rimwe na rimwe nyine bitandukanye n'abandi ariko we burya nsanga wambaye ibintu bisanzwe ni ukubera buriya rero buri wese ufite uko akora nk'uko bavuga ngo hari umugani baciye ngo imandwa z'inkene zigira iyazo mirindi tuze kuvuga iki njyewe nta mandwa z'inkene nkoresha icyo nkoresha njyewe ntibigendana n'igihe kuvuga ngo kwambara ibintu uko mba si uko mba ntabifite kubyambara ariko sinda byambara bimara iki ngiye mu kazi bwo ari umuntu ngiye kuvura runaka nabyambara byo birumvikana nk'umuntu ugiye mu kazi niba utanze nk'ahangaha nkaba nifite ibyo nibereyemo bitanegeka njye ntakurikiza ngenderaho kuvuga ati wenda ngo ukora gucyagira gucye rutabikora ngo bibibazo ya sibyo ababyambara rero baba bafite impamvu yabo sibyo ariko njye hoya sinjya nta kimwe baca gukanga abantu hari abantu bakora ibintu nk'ibyo by'ibitangaza ugasanga umuntu yambaye ibintu biremereye cyane kugira ngo abantu bamubone nyine bavuga turiya muntu n'uvura ngo uriya muntu n'ukaze uriya muntu n'ugize ute ariko imyambaro n'imikorere ntaho bihuriye si ubundi muri iriya myambaro niba hari imbaraga zabo cyangwa imbaraga zawe ziba ziri mu mutwe ziba zikuri mu bwawe mu mubiri iyo uvura ijana ku ijana ubundi aba ari impano yawe sibyo aba ari impano yawe aba ari igeno ryawe ntabwo ari ibintu uba wakwishakamo ngo ushake ngo wende kwambara imyenda bivanye hirya no hino kwambara impu z'inyamaswa runaka hoya biriya ni ugushakishaho imbaraga zitari imbaraga ubundi ziba zikuri ibyo wakora cyose n'ubundi kirakorwa ntabwo ari ngombwa kwambara biriya
hanyuma wenda tugana ku musozo kugira ngo nasubire muri bibiliya ururimo nsubire mu kazi ni iki wabwira abadukurikiye muri aka kanya wenda ngiye iki nabwira abantu badukurikiye nuko kuko buriya abantu benshi bakunda ibitangaza bakunda n'ibintu by'abantu babakanga cyane ariko icyo nshaka kubabwira ni uko uvura nyakuvura ntagashakiye imbaraga mu bintu biri aho ngaho imbaraga ziba zimurimo sibyo n'ushidikanya yazamamagara nkamubwira ukuntu bigenda n'uko bikorwa kuko twebwe tuba twarabivukanye nkanjye njyewe n'ibisekuru by'iwacu nkoresha ntabyo abanyamahanga nkoresha ntabwo ari n'ibintu nishakamo sibyo ni ibintu njyewe navukanye nabyo nkubana nabyo birandera bimpa uburere tubita uburere sibyo ndanabikoresha kandi nibo bampa gahunda zose ngenderwaho icyo rero kuvuga ngo ibiki n'ibiki hoya njyewe nkora ibyanjye nzi neza ko ngomba kubikora neza bikagenda neza nk'uko mbishaka nimba ari umuntu ugiye kuvura nkamenya ko ndi bumuvura agakira yaba ntari bukuvura nkabwira ati indwara yawe ukenda rwose ushakira ahandi ngiyo ngiyo hoya nk'iyo ndwara aba ari iyi ibintu bitandukanye kuko buri wese aba akubwira ibintu bitandukanye n'igihe ushobora kuza n'ibintu muri gahunda nk'ingiyi nayivamo naniwe nkubwira ati uyu munsi sindi bukore njye gushakira ahantu ujya kwivuriza njyewe uyu munsi sinkora n'ejo n'ejo bundi cyangwa se niba ubishoboye uzantegereza ariko hari n'abandi bazagugura ibindi bibazo kumva mu mutwe wawe nyine ukumva bitari bushoboke kubwira ati ntibishoboka nyine ibibazo by'abantu biba bitandukanye waba unshaka rero kunsobanuza buri kimwe cyose gishoboka icyo ashaka icyo ari cyo cyose yampamagara nkamuganiriza yampamagara kuri 0768686689 tigo ni 0725 55 462 hanyuma nkamufasha icyo cyose ariko urwo runigi rwawe ntabwo ugira isiga oya uru runigi rwanjye ntabwo njye ndusiga kuko uru runigi rwa sogokuru yampaye wari kwibaya yabatwaye imbaraga oya nakugumaje gusobanura ko imbaraga ziba mu muntu ariko iyi ni nk'imitako yabo ni nk'imitako kugira ngo ubone ko muri kumwe imbaraga ziba ziri mu muntu mu ndani ni nk'uko amaraso nyine aba gutemberamo nabo bari gutemberamo sawa cyane Eric kangushimire murakoze cyane nawe murakoze mwe murakoze rwose nabasobanuriye uzanshaka uzabamugure kuri 0768686689 ese buri muntu ashatse ko mujyana hariya mu giti mugasengana ubundi uravuga gusenga ntabwo bisaba undi muntu kuko buri wese asenga ukwe sibyo uko wemera ushobora kuba atari ko nemera cyangwa se ibibazo byanjye akaba atari ibyo byawe niyo mpamvu rero sinjye njyana n'umuntu kuko mba mfite ibibazo byanjye bindemereye by'abanyarwanda by'abanyamahanga ngomba gutura ikigomba kubibafashamo sawa urakoze cyane inshuti za Afrimax TV nk'uko mubibona twaganiraga na kanyamahanga Eric ndabashimira mwese mwabanye natwe muri iki kiganiro kandi nkomeza kubashikariza gukomeza kuri iki kiganiro tubategura mukora subscribe kuri Afrimax TV mwari kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur